Nyuma y'inkuru yashenguye imitima ya benshi ko umubyeyi wa Christian Rukundo uzwi nka Chris Eazy yitabye Imana, uyu muhanzi uzwi mu ndirimbo Inana, Amashu, Stop n'izindi, yaciye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye akoresha harimo na Instagram, atangaza ko agiye gusohora indirimbo yahimbiye mama we yakundaga cyane. Iyo ndirimbo ikaba yitwa Naumia. Ariko mbere y'uko dukomeza iki kiganiro cyose, muhaye ikaze wowe udahwema gukurikirana ibiganiro tubagezaho, kandi wowe mushya kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube, kora subscribe kuri Mugisha TV kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byiza tubagezaho umunsi ku wundi. Yifashishije urukuta rwe rwa Instagram, Chris Eazy yateguje indirimbo yise Naumia, avuga ko yahimbiye nyina bari inshuti. Naumia ni ijambo ry'Igiswahili tugenekereje mu Kinyarwanda rivuga "nihumuriza" cyangwa "ndatuje". Indirimbo avuga ko irimo amarangamutima akomeye, aho azagaruka ku buryo urupfu rwa nyina rwamukomereye, ariko kandi akanamushimira urukundo n'ubwitange yamuhaye akiriho. Ifoto y'integuza imugaragaza mu ishusho y'umubyeyi washushanyijwe nk'ikirangirire cy'undi mwuka, ifite ibisobanuro byimbitse mu rugero rw'uko abona nyina nk'umumarayika. Yakozwe mu ibara rya zahabu irimo ubwitonzi n'icyubahiro, ikaba byongera imvugo y'icyubahiro n'ishimwe biherekeza iyi ndirimbo. Yandika ku rukuta rwe rwa Instagram, yanditse agira ati: "Sweetheart mama, sinakuzanira indabo, sinabasha kugufata mu kiganza, ariko nagukoreye indirimbo, niyo mpano yonyine mfite kuguha nonaha." Akomeza agira ati: "Ruhukira aho abamarayika baririmbira, nanjye nzahora nkuririmbira inaha bihoraho. Komeza ushashagirane nk'urumuri rw'ijuru rugukikije. Ndagukunda ma." Chris Eazy amaze kumenyekana cyane binyuze mu bihangano byiganjemo ibirimo imbyino, ariko iyi yo igaragara nk'iyuje amarangamutima n'ubutumwa bwimbitse atari kenshi yumvikana ayihimba. Uru ni urugendo rugaragaza impinduka mu mwuga we, aho atari gusa umuhanzi w'indirimbo zibyinitse, ahubwo ashaka no kuririmba amarangamutima ye bwite n'ubuzima bwamugize uwo ari we. Uretse umubyeyi we, tariki 24 Kamena 2025, Chris Eazy yatangaje ko nyirakuru nawe yitabye Imana nyuma y'igihe cyari gishize ahanganye n'indwara ya diyabete. Mushimiye gukurikirana ibiganiro byacu kuri Mugisha TV, mukomeze gukora subscribe kugira ngo mutazajya mucikwa n'ibiganiro byiza tubagezeho umunsi ku wundi.